aho tatatu zano hari dark deza urabona ko nozacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black ngo gusa kubera ko ngiye nshaka kuyiguma igasa white ngenda hita nongera nsubira usanzwe ubwo naho nshaka kubisubiza bisanzwe kanda hano nundi like ikahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhita bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara gusa ufite ikibazo icyifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyangwa ukaduhamagara kuri 0786 40 4 7 4 nabwo tukagufasha nk'uko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha ndi hano kugira ngo nkufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoranye cyane ubwo mvuze Chrome mba mvuze iyi ngiyi mba mvuze iyanzo Chrome nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane nuvuga ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commenting niba ari cyo ukeneye kumenya ubundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngibi nuvuga ngo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya tuwishyo dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu hameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntabwo ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo ni uguhindura kala turazana handitse dem dukandeho nitumara gukandaho tuhita tuzana hari dark deza urabona ko nozacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black ngo gusa kubera ko ngiye nshaka kuyiguma igasa white ngenda hita nongera nsubira usanzwe ubwo naho nshaka kubisubiza bisanzwe kanda hano nundi like ikahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhita bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara gusa ufite ikibazo icyifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyangwa ukaduhamagara kuri 0786 40 4 7 4 nabwo tukagufasha nk'uko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha ndi hano kugira ngo nkufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoranye cyane ubwo mvuze Chrome mba mvuze iyi ngiyi mba mvuze iyanzo Chrome nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane nuvuga ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commenting niba ari cyo ukeneye kumenya ubundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngibi nuvuga ngo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya tuwishyo dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu hameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntabwo ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo ni uguhindura kala turazana handitse dem dukandeho nitumara gukandaho tuhita tuzana hari dark deza urabona ko nozacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black
mongo gusa kwera ko ngiye ushaka kuguma igasa white kinda itonongera suyo sanswe ubwo naho ushaka kubisubiza bisanzwe kanda no ndi like like igaruka gakomeza no ndi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kwigira black baza hano bisanzwe kandi ubite bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara sa ufite ikibazo cy'ikifuzo hacyo bitwaje muri comment ukandika icyo keneye cyasuka duhamagara kuri 0786 442 174 nabwo tukagufasha nuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kwigurisha njyana kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufasha nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumve Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane nubwo ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngibi nubwo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya option dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu ameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda na Google za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo no guhindura kala turaza na handitse dem dukandeho nitumara gukandaho tujya tuzana hari dark neza urabona ko nuzacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black nubwo gusa kubera ko ngiye ushaka kuguma igasa white kinda itonongera suyo sanswe ubwo naho ushaka kubisubiza bisanzwe kanda hano ndi like like igaruka gakomeza no ndi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kwigira black baza hano bisanzwe kandi ubite bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara sa ufite ikibazo cy'ikifuzo hacyo bitwaje muri comment ukandika icyo keneye cyasuka duhamagara kuri 0786 442 174 nabwo tukagufasha nuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kwigurisha njyana kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufasha nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumve Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane nubwo ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngibi nubwo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya option dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu ameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda na Google za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo no guhindura kala turaza na handitse dem dukandeho nitumara gukandaho tujya tuzana hari dark neza urabona ko nuzacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black nubwo gusa kubera ko ngiye ushaka kuguma igasa white kinda itonongera suyo sanswe ubwo naho ushaka kubisubiza bisanzwe
kanda no ndi like ahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhite bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara gusa ufite ikibazo cy'ikifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyasuka duhamagara kuri 0786 40 4 4 nabwo tukagufasha nkuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha ndi hano kugira ngo nkufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumvuze Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane nubwo ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngiyi nubwo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya tuwusiyo dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu hameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo ni uguhindura kala turaza na handitse dem dukandeho nitumara gukandaho cyate tuza hano hari dark neza urabona ko no zacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black nubwo gusa kubera ko njyewe nshaka kuyiguma igasa white ngenda ahita nongera nsubira bisanzwe ubwo nawe ushaka kubisubiza bisanzwe kanda hano n'ubundi like ahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhita bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara gusa ufite ikibazo cy'ikifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyasuka duhamagara kuri 0786 40 4 4 nabwo tukagufasha nkuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha ndi hano kugira ngo nkufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumvuze Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome nubwo ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane nubwo ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngiyi nubwo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya tuwusiyo dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu hameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo ni uguhindura kala turaza na handitse dem dukandeho nitumara gukandaho cyate tuza hano hari dark neza urabona ko no zacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black nubwo gusa kubera ko njyewe nshaka kuyiguma igasa white ngenda ahita nongera nsubira bisanzwe ubwo nawe ushaka kubisubiza bisanzwe kanda hano n'ubundi like ahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyi
shira black uraza hano bisanzwe kandi uhite bihinduka anakodesha yose bamaze kugira ishusho y'umukara sa ufite ikibazo cy'ifuzo hacyo bitwaje muri comment ukandika icyo keneye cyasuka duhamagara kuri 0786 40 4 7 5 nabwo tukagufasha nuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha njyano kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumvuze Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngiyi ngo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya option dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu ameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ako twebwe cyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo no guhindura kala turazana handitse dem dukandeho nitumara gukandaho cyate tuzana hari dark neza urabona ko nozacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black ngo gusa kubera ko ngiye nshaka kuyiguma igasa white ndahita nongera nsubira bisanzwe ubwo nawe ushaka kubisubiza bisanzwe kanda n'ubundi kuri like ugahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhite bihinduka anakodesha yose bamaze kugira ishusho y'umukara sa ufite ikibazo cy'ifuzo hacyo bitwaje muri comment ukandika icyo ukeneye cyasuka duhamagara kuri 0786 40 4 7 5 nabwo tukagufasha nuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kuyigurisha njyano kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe ngo nabyo ntago ari ibintu bigoranye cyane ubyumvuze Chrome mbamvuze iyi ngiyi mbamvuze iyanzo Chrome ngo nabyo ntago ari ibintu bigoye cyane ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya bundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngiyi ngo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya option dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu ameze gutyo handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ako twebwe cyo tuje kureba nta kindi ntago ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo no guhindura kala turazana handitse dem dukandeho nitumara gukandaho cyate tuzana hari dark neza urabona ko nozacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black ngo gusa kubera ko ngiye nshaka kuyiguma igasa white ndahita nongera nsubira bisanzwe ubwo nawe ushaka kubisubiza bisanzwe kanda n'ubundi kuri like ugahita igaruka ugakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhite bihinduka anakodesha yose bamaze kugira ishusho y'umukara sa
ufite ikibazo icyifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyangwa ukaduhamagara kuri 0786640474 nabwo tukagufasha nkuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kwigurisha ndi hano kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoranye cyane ubwo mvuze Chrome mba mvuze iyi ngiyi mba mvuze iyanzo Chrome nuvuga ngo nabyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane nuvuga ngo icyo ukora nta kindi nukanda subscribe like uga commentinga niba icyo ukeneye kumenya ubundi ugakomeza ugasobanukirwa ibyiza nk'ibi ngibi nuvuga ngo kuri ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuyikoreshamo ukayihindura black nta kindi ukora urakanda kuri turiya tubushyo dutatu turi mu nguni y'iburyo bwawe then urangiza urebe muri settings nujya muri setting bahita bakuzanira ahantu hameze gutya handitse search engine password payment method iyo payment method ntibazo cyane ikoreshwa ku bantu bafite nk'ama website bahembwe wenda n'amagugu za safe check ibintu nk'ibyo ariko twebwe icyo tuje kureba nta kindi ntabwo ari uguhindura indimi cyangwa se ibindi ahubwo ni uguhindura kala turazana handitse dem dukandeho nitumara gukandaho tuhita tuzana hari dark neza urabona ko nuzacu iba yamaze guhita ihinduka iba yamaze guhita iba black niyo mpamvu gusa kubera ko njyewe nshaka kuyiguma igasa white ngenda ahita nongera nsubira bisanzwe ubwo nawe ushaka kubisubiza bisanzwe kanda hano n'ubundi kuri like igahita igaruka igakomeza n'ubundi bisanzwe nta kibazo gusa iyo ushaka kuyigira black uraza hano bisanzwe kandi uhite bihinduka anakodeje yose bamaze kugira ishusho y'umukara gusa ufite ikibazo icyifuzo ntacyo bitwaye ujya muri comment ukandika icyo ukeneye cyangwa ukaduhamagara kuri 0786640474 nabwo tukagufasha nkuko nkunda kubivuga ukeneye kugura YouTube channel cyangwa kwigurisha ndi hano kugira ngo ngufashe wanyandikira wamamagara nagufashe nabwo nta kibazo ciao ciao turi kumwe okay hello guys ubu ngubu nabwo ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wahindura color muri Chrome yawe cyangwa se kuri Google Chrome yawe